zihoreye. Hakubanda yandi hano zidasanzwe. Shetu kwa kigendera. Shetu ngiye ndabona n'amasaha. Nesiko mujye mutangishije n'amafaranga ufite? Sinjye kibona nirigeze niyanga sinjye nta babyeyi ngira ngiza kikanzana imiteto hanyina nta muyemba gifitiye mana nashutse kakane nako nzagashuka nigashaka nikabura ubwenge kazapfa n'ubundi nanjye ntabwo niyanze Je sais ce que je veux dire. C'est mal. Ouais, ça va. C'est mal. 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 C'est ugifite mukadata nyine mukadata wacyo aragikunda se nyine uko n'ubuze umuntu wundi ngo abagifitiye impuhwe cyangwa kikagikikije kiko kizagishuka nagira igishaka kizagura cyakoze burya nanjye ntabwo imana izambabarira pe cyutse Jesse akuyemo inda ari yahuye none n'inshuti ya Jesse Sandra nawe ndi kumushuka udukobwa twose mba nashuye mu busambanyi ari kumara kuko Imana izambabarira burya iyo menya koko Kuri wowe mama yansigiye ntuzi ko data tubereye ikirumbo se nkawe bro uri uturaho mu nzugi umuntu wawe yibereye mu byarangiza ukaza unera zitemeza umenyesha umutwe burya inzoga nsize abato birakureba iyo menya ni ijambo riza ritinze kandi rikererewe ntabwo bikureba wibwirize ndiyize Ese onuri wajye unafungura radiyo ukumva ikiganiro sugongera umenye igicishaho bro wajye ubyumva wowe ufite umwanya buri muntu wese aba ari muri business onuri wafunga akabari kugira ngo ibyo ari byo uzajya wirirwamo kandi mpuye na Sandra ari kumwe n'agasore kagenda kavuga ngo kagukunze ibintu bizagukora ngabanya umunwa sa reka nigire mu nzu nkwihorere ese ko mbona aka gacupa kakirimo